dukomeje gusoma mu gitabo nanditse amagambo 1000 yagufasha gusigasira ubugingo bwawe uko nakijwe Mukwizera. Amasangize rero amwe mu magambo ari muri iki gitabo. Turebe imbaraga z'Imana. Abantu turibaza imbaraga z'Imana ziri ko nazo tubona, kibaza ugatekereza, ariko ntutekereze ko imbaraga z'Imana ziri mu kwizera kwawe. Uko urushaho kwizera niko Imana igenda irushaho kwigaragariza. Nk'urugero, iyo abantu bahuye n'ibigeragezo kenshi na kenshi bakananirwa bagashaka kuba mu byo barimo, akenshi baba bifuza ibyahita bikemura ibyo bigeragezo cyangwa ibibazo bahuye nabyo mu mwanya, ariko bakibagirwa ko inzira z'Imana uko zimeze ni buhoro buhoro. Bifata igihe kuva muri ibyo bigeragezo urimo, byafata umwaka, 2, 3, 4, ukihangana kugeza ukize icyo gikomere, aho kugira ngo uhite uhutiraho ushake inzira ya bugufi ya gusoma noneho ubone gukira. Wishaka inzira ya bugufi cyangwa iy'ubusamo kugira ngo ukemure ibyo uhuye nabyo. Ihangane, ukomeze ukwizera, umenye neza ko bifata igihe, aho ujye mu ijambo ry'Imana urebe icyo bikubwira, noneho uko kwihangana kwawe n'ukwizera nibyo bizatuma za mbaraga n'imigisha y'Imana bikuzaho, noneho ukagenda ukira ibyo bikomere gahoro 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 kugeza ubikize, noneho ukongera ugasubira mu murongo nyawo w'Imana. Hari ikintu ntegereje ejo bundi ku bantu bazi ko batari mu kuri, babizi neza, ntibihane ngo bakire agakiza. Abo bantu nabo kwirinda kigute. Iyo uzi neza ko uri mu makosa utari mu kuri, ikintu wagakoze wakwihana, noneho ukatura, ukakira agakiza, ukabatizwa. Kuko kugira ngo wongere mu bwami bw'Imana nuko uzagomba kuba warakira agakiza. Abantu nk'abo nabo kwitondera, kuko iyo umuntu azi neza ko nta kuri afite, ariko agahagarara ku maguru y'akanamba ku binyoma cyangwa ku makosa cyangwa ku munabi, abo bantu nabo kwitondera no kwirinda. Kuko umuntu utaramye kuri kubwe ngakunda ukuri, asanze abantu ukuri, uwo muntu nta kuri kuba kumurimo, ahubwo uwo muntu ni wo kwitondera no kwirinda. Ni gute rero tumenya ko dufite intsinzi iyo tugumye mu murongo w'Imana? Nuko tugomba kumvira ijambo ry'Imana, tukaguma mu murongo Imana yaduhaye, twirinda bya bitekerezo bibi, yaba ibitekerezo abantu bagutekerereza, yaba se n'ibitekerezo bibi bishobora kukuzaho, yaba ibikujemo cyangwa se ibikuvuyemo. Cukubiri n'ibitekerezo bibi, wirinde kugira umuntu utekereza nabi, n'ibyo wumvise bikuvugaho bibi ntubyakire ngo ubizane muri weho uhekeremo. Kumira ibyaba bikuzamo, cyangwa se n'ibyo wagira gutandukira kugira ngo ubitekereze. Ijambo ry'Imana rimbwira gutya, ntabwo ngomba gutekereza nabi, nta bitekerezo bibi bigomba kumvamo, n'ibishaka kunzamo byose ndabikumiriye ndadanange. Nuko rero ugira intsinzi, kuko Imana ibona ko uri mu murongo wayo, nayo ikakuba hafi. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.